Niba warigeze kubwirwa ngo kuri iyo bwabaga cyangwa se ukumva uwo babwiye ngo akuri iyo bwabaga, si igitangaza ko wakwibaza aho uyu mugani wakomotse. Mbere y'uko nkubwira inkomoko yawe ariko, reka tubanze twibukiranye ko iyo abantu babonye umuntu wacogoye ariko asanganywe imbaraga, bakabona naniwe icyo yahoraga ashobora, aribwo bagira bati kora iyo bwabaga cyangwa se kora aho bwabaga. Uyu mugani rero wakomotse kuri Nkoma ya Nkondogoro, wari umurozi kabuhariwe wo mu Marangara ahasaga umwaka w'igihumbi magana atanu. Nkoma ya Nkondogoro uwo hamwe na nyina bari abagaragu ba Ndahiro Cyamatare. Bari baraje ibwami baturutse i Bunyabungo kandi baza bafite umuhango wo kuroga ibyo gucuragura, ariko bakanagira n'ubundi burozi busanzwe. Ndahiro Cyamatare rero yaje gutanga yishwe n'Abakongoro, ndetse n'umuhungu we Ndori ahungishirizwa i Karagwe k'Abahinda muri Tanzania y'ubu. Ndori tuvuze ahangaha niwe waje kubundura u Rwanda, yitwa Ruganzu Ndori, aba umwami w'u Rwanda nyuma y'imyaka 11 ruraye nze. Nyuma y'urupfu rwa Ndahiro Cyamatare no guhungira i Karagwe kwa Ndori, rubanda bahindutse abari abatoni b'ibwami, barabahiga barabahashya kugira ngo batagira icyo bavuga kuri Ndori, kuko bamwe bakekaga ko akiriho, batinyaga ko hashobora kuba hari abafite amakuru ye hanyuma bakayatanga bikazatuma yicwa. Nuko rero byaje kugeraho Induga n'Amarangara byigarurirwa n'Abasinga, Amarangara atwarwa n'uwitwaga Rukomane. Rukomane uwo rero yaje gushega, yirukana abaryankuna arabamenesha. Bukeye abaryankuna bateranira hagati ya Runda na Mugina, bajya inama y'uko bagenza Rukomane. Niko kubwira Nkoma bati kuwajyaga wiyemeza ngo uri umurozi, ubu koko waturogeye Rukomane ukamudukiza? Nkoma ati nta burozi nkigira barabumenye, kandi sinabona aho nshumba ubundi. Abandi baramubwira bati jya gukora aho bwabaga, nibura ukokore uzane uburozi buke. Nubuzana uzabuha abo mwabanye babaye ibyegera bya Nkomane, babumuhe apfe. Abaryankuna bamaze kuzuza inama, Nkoma arataha ajya kureba ahahoze ari iwe Mutujyo bajanjaguye. Yasanzemo uburozi buke arabukokora, abushyira agashumba w'umunyanzoga wa Rukomane wahoze ari umugaragu we. Amubwira ko namuhera ubwo burozi Rukomane bazamugororera cyane. Gashumba arabyemera, arabwakira, abuha Rukomane arabunywa, amaze kubunywa araryama, bucya yapfuye. Inkuru ngo igere ku baryankuna si ukwishima, batera hejuru bati Nkoma ya Nkondogoro yakoze iyo bwabaga. Kuva ubwo rero rubanda babona umuntu unaniwe n'umurimo yari asanzwe ashobora, bakigana uko abaryankuna babwiye Nkoma bati kora aho bwabaga. Gukora iyo bwabaga rero ni ukwiharahara, ukareba ko mu bushobozi wahoranye
ntacyo wakora gikemura ikibazo gihari.